Suhuje ikaze nanone kuri birakoreka amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Arakuntu umuntu akwiyoberanyaho nagiye mbabwira utuntu dutandukanye wakorera umuntu noneho ukamenya ngo ese ni uyu nguyu usanzwe anteza ingorane runaka ariko iyo ari umuntu wa hafi. Erega burya nta nubwo umuntu ushobora guteza undi bibazo aba ari umuntu wa kure cyane, ni umuntu muhora, wa muntu muhora n'ubundi niwe mubi, naho umuntu uteza undi bibazo badahorana cyangwa se badatuye hamwe ntabwo burya ni mubi nawe, ariko burya si cyane nk'umuntu uguhora hafi. Umuntu uguhora hafi, umuntu umenya gahunda zawe, umuntu umenya uyu munsi wacuje wungutse, wavuganye neza n'umwashakanye, ubanye neza n'umukunzi wawe, ku kazi biragenda neza, inshuti zanyu zigufata nk'umuntu w'intangarugero, zigufata nk'umuntu w'ingenzi kuri zo, uwo muntu uzi buri kantu kose, uzi ngo iyo yababaye abameze ate, iyo yishimye abameze ate, iyo byakunze abameze ate, iyo byanze abameze ate, uriya muntu ubundi niwe ukurangiza neza. Kandi ikibi cye ntabwo ushobora kumenya ngo ni inde, ni hahandi aguhemukira noneho ugahindukira ukajya kumuririra, kubera ko ni umuntu uguhora hafi. Ntabwo umuntu yatekereza ko umuntu ashobora kumugirira nabi amuhora hafi. Murabizi neza ko hari n'igihe aba ari abavandimwe, umuvandimwe akaguhemukira pe, cyangwa se n'umubyeyi akaguhemukira, nyine umuntu wawe wa hafi n'inshuti yawe akaguhemukira mu buryo bumwe cyangwa ubundi, ashobora ku bigenzuwe uko yabipanze, noneho wowe ntumenye ibyo ari byo, kwa kundi agahinda kica umuntu akumva byamurenze akeneye uwo kubwira, akagenda ukaganyira cyangwa se ukarerera wa muntu ari we wihishe inyuma ya bino bintu. Nizere ko mujya muhura nabyo, tujya duhura nabyo cyane mu buzima, ugasanga uwo uririra niwe wakurangije, niwe uguteza ayo marira, ni ukuvuga ngo iyo uri kurira ari kuguhana, araguhanagura pe, wagutiza n'udutambaro ukihanagura, kandi niwe mizi ya ya marira uri kurira. Ni ukuvuga ngo ubwo hari igiti, hari n'amashami, hari n'ibibabi, iyo bimeze gutyo rero ukaba uvuga uti muri abo bantu bankikije ninde uncengera bigeze naho ntagiteka n'ibyo kurya ngo mbashe kubirya bigere mu nda, ninde uri kunsengera se, ninde uri kunteza akaga kangana gutya? Ndeka mbibirakabanga, ariko ni ukwitonda cyane ko kano kantu ngiye kubabwira ashobora kukamubonaho cyangwa ntukamuboneho. Niyo mpamvu njya mbisubiramo nti nyabuneka n'umusatsi uvuye ku muntu mujye mugerageza, gusa ntago twabishobora, Imana yo mu ijuru yonyine burya niyiturinda, kuko umuntu yagushatse uko waba uri kose, uko waba ungana kose, aho waba utuye hose ntashobora kukubura, kandi umuntu ntashobora gushaka igikomoka ku muntu ngo akibure, ntago bibaho. Ariko kano kantu ngiye kukababwiraho, niba ushaka ko umuntu ashobora kujyana wenda nk'ikintu cyakuvuyeho, ni umusatsi se, ni inzara, ni iki, kurira ibanga nta kijyana ntigikore. Njya mbabwira gukaraba isabune isesetsemo akabuye, iyo ukaraba iriya sabune icyo bajyana nta kintu gishobora kubamarira. Rero nagira ngo mbabwire uko tugiye kubigenza kuri uno muntu kwiyoberanyaho, nakara akanyuzemo ngo mbabwire ngo ni iki nakora bajya bajyana ibinkomotseho ntibigire icyo bikora. Hanyuma nko koza amenyo ubwo keretse wenda mwogesha amazi rimwe na rimwe arimo nk'akunyu ko mu nyanja, nabyo birafasha, iyo batwaye buriya buroso nta kintu bubamarira. Hanyuma cyangwa se warangiza kwiborosa ukabukoza mu mazi arimo umunyu, ubundi ukabubika nk'ibisanzwe. Iyo ubana n'abantu utizeye, iyo ubana n'abantu wizeye, nta mpamvu yo kwirirwa ukora ibintu nk'ibyo ngibyo. Ibi ngibi ubikora iyo ubana n'abantu bincakura, bincabiranya, mbese babandi b'abanyamanyanga benshi. Rero uwo muntu ugira gutyo, ugafata umusatsi we gusa nta kindi, ukawushyira mu mufuka wawe. Nyuma y'amasaha makeya, iyo ari wo ugukorera ubugome, ari wawundi ufite umutima mubi w'indengakamere, ahita arwara umutwe. Nta n'amasaha bifata, nta n'impamvu yo kuvuga ngo urakomeza ubikwa umusatsi we, niyo kaba kamwe, kuko kundi umuntu asokoza kakaba katakara ukakabika, nta mpamvu yo gukomeza kuwubika, shyira hariya.
ubushyire mu yindi myandiko ingenzi nuko wamenye ko ari we waguye mu kiye. Ubwo rero nta mpamvu yo kugira ngo abantu bajye batwiyoberanyaho, simbabwira uburyo butandukanye bwo kuba wamutahura. Mwakoze kubana nanjye, kunze ibyo mbagezaho, kora subscribe, like na comment, sharing no ku bandi. Ndabakunda cyane, Imana ibarinde.